Aba bahinzi bagaragaza ko gutinda kubona ifumbire, imbuto, imiti yifashishwa mu buhinzi, ndetse rimwe na rimwe bagahabwa imbuto yamunzwe cyangwa itujuje ubuziranenge, bikoma mu nkokora umusaruro wabiteze. Ifumbire yagombye kuza izanye n'imbuto cyane cyane nko ku bigori. Byagombye kuza bizanye. Ariko ku isezo nta byako byabaye ifumbire yaje yonyine dutegereza ibigori turayubura ubivanga ko duhindura igihe muri gahunda ya giringa uziko hano perezida wa Repubulika iyo bari gutanga inka uziko bazizana hano ku murenge nta tike umuntu bagiye guha inka akoreshaga n'imbuto rero nkuba imbuto iriya z'ibirayi za Kinigi usanga tuziguze wenda nko kuri 300 zikagera hano zihagarariye nka 400 kubera amatike nkuba ikiro cy'ibishyimbo twakigura 300 nango 180 n'ubu ni 750 iyo mbuto yindi batuzana yindi banure kigura ku gihumbi urumva rero wabitera ahantu wabura kagafumbire cyagihumbi ntukigaruzemo n'ubu ku ruhande rw'abacuruzi b'inyongera musaruro nabo bagaragaza ikibazo cy'uko akenshi aho bazirangura ku kigo cy'igihugu gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi RAB hari igihe batazibona hari cooperative yari yemerewe gucuruza amafumbire muri karere noneho tukabibona bitagoranye ariko uruvuga n'uruvuga ngo ubyo tugiye gupakira ubutare tutahura turi abacuruzi benshi kubibona nabyo biratugora uragitakaza ahubwo ukanagaruka ukazasubiraho bukeye kuko babaye benshi bakabanza bapakira bakure cyangwa se babanje gutanga komanda wowe ukaba wataha ugasubira muri nta fumbire bijyanye cyangwa ugategereza ukarara ibijyanye n'imbuto byo imbuto n'ubu ngubu ziracyava i Kigali umuryango w'abanyamakuru baharanira amahoro Pax Press wacukumbuye bimwe mu bibazo bigaragara mu nzira imbuto n'ifumbire bicamo kugira ngo bihabwe abahinzi basanga hakirimo icyuho umuhinzi yakoraga kure ibirometero byinshi akora ingendo igihe kinini ajya gushaka inyongera musaruro hari n'ahandi hari amananiza twagiye tubona aho abagorodirazi badatanga inyongera musaruro akava umuhinzi yaba yahageze bati niba ushaka ibiro 25 urategeza undi ushaka 25 kugira ngo umutware amufuke 50 kugira ngo batawufungura ibyo byose mu gihugu bigatuma abahinzi bacika intege umuyobozi ushinzwe ishami ry'ubushakashatsi no gusakaza ibyavuye mu bushakashatsi mu buhinzi mu kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RAB Jean Claude zamuhaye avuga ko bashyize imbaraga mu gukemura iki kibazo bashyira ingufu mu gukoresha imbuto zatuburiwe mu Rwanda ndetse no kongera umubare w'abacuruzi b'inyongera musaruro ku buryo buri kagari kazagira umucuruzi nibura umwe masoko ajyana no kurangura imbuto n'ifumbire turangura hanze cyane cyane imbuto zo misozi miremire hanyuma n'amafumbire ku buryo nibura mu ntangiriro z'ukwezi kwa karindwi imbuto n'amafumbire ziba zageze mu gihugu ubundi hatabayeho gukererwa kandi twamaze kwifatira ingamba ubundi isoko rimara iminsi 45 ku buryo tubitangiye kare mu kwezi kwa kabiri ukwezi kwa gatatu biba byarangiye ku buryo imbuto n'ifumbire ziboneka ku gihe ikigo RAB kigaragaza ko leta yashyize imbaraga mu buhinzi bw'ibihingwa byerera igihe gito kandi bigatanga umusaruro birimo ibigori umuceri ingano soya ibishyimbo imyumbati n'ibirayi muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 igaragaza ko mu mwaka w'2016 abahinzi 52% aribo babonaga imbuto y'indobanure ku butaka buhurije hamwe ndetse kuri hegitari imwe bakoreshaga ibiro 32 by'ifumbire mvaruganda intego akaba ari uko mu mwaka w'2024 bazagera ku kigero cya 75 bagakoresha ibiro 75 by'ifumbire kuri hegitari Jean Paul turatsinze I Kigali